Mu rugendo urwego rw'umuvunyi rugirira mu karere ka Muhanga muri gahunda yo gukumira no kurwanya akarengane, abatuye umurenge wa Nyamabuye bagejeje ku muvunyi mukuru Madame Nirere Madeleine ibibazo bitandukanye ngo bikemurwe. Ibibazo twabonye hano Nyamabuye byinshi bishingiye ku manza. Bishingiye ku manza zaburanwe cyane cyane ku butaka. Hari nanone aho twabonye imanza ibibazo zitarangizwa. Ibibazo byakiriwe harimo imanza cyane cyane ishingiye ku butaka, aho usanga umuntu yaratsinze ariko urubanza nturangizwe. Hari n'ibibazo twabonyemo bishingiye ku makimbirane cyane cyane mu muryango, ku bashakanye bakabana badasezeranye. Abacuruzi bo mu dusantere tw'isi ya cyenda Igifumba no mu itawuni bavuga ko bategekwa gufunga amaduka bagahagarika ibikorwa byabo mu gihe habaye inama. Abacuruzi n'abaguzi bakaba bavuga ko ibi bibahombya kuko baba batacuruje, abandi nabo bakabura aho bahahira, bakemeza ko ari akarengane bagirirwa kuko niyo hagize ufungura acibwa amafaranga y'amande. Nawe urayibona, nta muryango n'umwe ufunguye, kandi aya ni amasaha yo guhaha yahira abana kandi burije. Ese uyu muntu we agomba gucuruza agomba gushaka umusoro sakarengane? Ese wa muntu agomba kuza guhaha uwe akaza guhahira abana kugira ngo baze kuryama kare, baze kurya kare, baryame kare, bo ntago baharengane? Ko urabona ko nta kintu wabona ahangaha, nta na miti wabona, nta kijumba, nta muryango uriho umuntu. Yagize ifungura bahita bamuca amafaranka menshi bakuriza no kuba bamushyira no mu gasho kugeza igihe yatangiye. Ahantu hose bafunguye, ahantu habaye inama hose ntago ari aha honyine, nubwo iwacu ari umurenge wa Nyarusange, ariko naho birahaba ntawunyeganyega, haba mu midugudu, haba mu murenge, haba mu kagari, hose habaki. Kuba imirimo yabo ihagarara mu gihe bitabiriye inama babona atari uko byagakwiriye kugenda, ahubwo ko umuntu yajya yitabira inama ariko akagira uwo asiga mu kazi. Icyifuzo inama ariko ikugize ikaba, niba mu iduka harimo abantu babiri, umwe akajya mu nama, undi agasigara akora kugira ngo wa muturage nawe uje guhaha agire icyo abona. Umugabo agiye mu nama, umugore yakingura, umugore yajyayo, umugabo agakingura, abaturage bagahaha. Umuyobozi w'akarere ka Muhanga Madame Kayitare Jacqueline avuga ko atari itegeko ko abacuruzi bafunga amaduka cyangwa ngo babihatirwe, ariko ko bakwiye kujya bitabira inama kugira ngo bajye banamenya aho babariza ibibazo byabo. Mu by'ukuri iyi ni gahunda igenewe abaturage bose, ariko cyane cyane abafite ibibazo bageza ku muvunyi. Ariko noneho n'undi muturage afite uburenganzira bwo kuza kumva kugira ngo nashobora no kugira ikibazo, icya mbere azamenye urwego yabibaza, ariko n'icyaba gisa n'icyo ngicyo nawe azamenye n'aho yagikurikiranira. Ntago rero ari itegeko ko umuturage yafunga, ariko byaba byiza abaturage bose bagize amahirwe yo kugerwaho iyi gahunda, kuko umuvunyi uyikora rimwe mu mwaka, ku buryo rero abaturage bose baramutse baje barimo n'abikorera n'ibindi byiciro by'abaturage ntago yabihatirwa, ariko twamusaba nyine ko ayo mahirwe nayo atamucika kuko aza rimwe mu mwaka. Abaturage basaba ko iki kibazo gikemuka kuko bibagiraho ingaruka, kuko na bamwe mu badafite amaduka ariko bakaba bahakorera ibiraka usanga iyo bigenze gutyo babura akazi. Ubwo bibazo bw'inzara nyine, ese kuri ano mwana munsi y'urugo umuntu aba afite ari ugushakisha nyine, ni kwa gutuma nyine abana babura. Emmanuel Nsabimana, mu karere ka Muhanga.